kubatumira ngo dufatane urunana mu rugendo rwo gufasha ababyeyi bashaka kumenya amakuru y'abana babo bagiye mu bihugu bimwe by'Uburayi aho bahawe abandi babyeyi baturukaga muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu Burundi no mu Rwanda mu ikubitiro tuzibanda gusa ku bana bavuye mu Rwanda byumvikane neza sijwi rya Amerika rishaka abana ngo rige kubwira ababyeyi aho bari na ababyeyi badusaba kubafasha kumenya aho abana babo baba baherereye muri isanga Murisanga ni ikiganiro cy'ijwi rya Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Turahera ku musore witwa Thierry Hitimana utuye mu Rwanda mu ntara y'Amajyepfo, akarere ka Muhanga, umurenge wa Nyamagabe, akagari ka Gahogo. Yatwandikiye ibaruwa y'intabaza irasomwa na mugenzi wacu Geoffrey Mutagoma. Tariki 20 z'ukwezi kwa mbere 2021. Yakuwa kwa Bwana Venuste Nshimiyimana impamvu kubamenyesha ibura ry'abana mbasaba kudufasha kubashaka. Nyakuba wambandikiye ngira ngo mbasaba ubufasha bwo gushakisha abana bajyanywe mu gihugu cy'Ububiligi. Abo bana babaga mu kigo cya Gatagara, umurenge wa Mukingo, akarere ka Nyanza, bakaba barajyanywe mu kigo cy'imfubyi cya Gatagara mu 1993. Ubu bakaba barajyanywe mu mahanga, kugeza na n'ubu bakaba bataragaruka. Abana bajyanywe harimo uwitwa Kamunazi Marceline, yari afite ubumuga ku kaboko, mwene Gatarabirwa Festo na Mukashyaka Alphonsine bo mu mudugudu wa Kigarama, na Ingabire Lucia umushiki wanjye. Nta bumuga yari afite, mwene Nyiramata Maesteri wo mu mudugudu wa Ngorongari mu kagari ka Kibinja mu cyahoze ari komine Nyabisindu. Nyakubahwa, hari umudamu witwa Umurerwa Marie Mable, uyu yari umusosiyali Gatagara ubatuye mu Bubiligi, niwe warushinzwe abana muri icyo kigo. Nagerageje kumubaza amakuru kuri nimero 32 2 7 2 1 ambwira ko abo bana bazi. Twongeye kumuhamagara dusanga nimero yakoreshaga itakiriho. Umuyobozi munyemereye mwamfasha gushakisha abo bana. Nabajije abantu batuye Gatagara bambwira ko bajyanywe mu gihugu cy'Ububiligi, kugeza na n'ubu ntabwo turababona. None nasabaga ko mwamfasha gushakisha abo bana. Muza dushakire uyu mudamu Umurerwa Marie Aimable, kuko amakuru yose ayafite. Muza mutubarize imiryango yakoranaga n'icyo kigo kugira ngo bizatworohere kubashakisha. Murakoze, ndabashimiye. Mugire amahoro. Hitimana Thierry. Agasaro Kaburaga. Urakoze cyane Geoffrey Mutagoma. Maze kubona iyo baruwa natangiye gukora ubushakashatsi. Cya mbere kwari ukumenya ikigo cy'imfubyi cy'Igatagara uko cyitwaga. Birumvikana ko nahise ntekereza ko ari Home de la Vierge des Pauvres, cyakira abana bafite ubumuga. Nahamagaye rero bahabaye bambwira ko abo bana batabazi, ko nta n'ikigo gihari cyakira imfubyi zitegereje gushakirwa ababyeyi i Burayi. Kugira ngo binyorohere, nahisemo guhamagara Thierry Hitimana kugira ngo amfashe kubona amakuru yamfashe ubushakashatsi. Ngiki ikiganiro twagiranye. Thierry Hitimana, ikaze ku Ijwi ry'Amerika. Murakoze cyane. Wandikiye Ijwi ry'Amerika usaba yuko yagufasha kubona mushiki wawe mumaze imyaka itari mike ya mutabonana. Kubera iki wahisemo Ijwi ry'Amerika, kandi aho ngaho mu Rwanda hari inzego ashobora kwitabaza kugira ngo zigufashe? Kubera iki Ijwi ry'Amerika? Murakoze cyane. Impamvu nifashishije Ijwi ry'Amerika kumfasha gushakisha mushiki wanjye ni ukubera ko Ijwi ry'Amerika ni radio international ihuza isi yose. Ikindi kubijyanye n'ibyabaye hano mu Rwanda, hari igihe donc nagiye numva Ijwi ry'Amerika byagiye rifasha abanyarwanda kubahuza n'abana babo binyuze muri Seyiseri. Rero bituma nanjye ngira amatsiko n'ubushake bwo kugira ngo nshakishe nifashishije Ijwi ry'Amerika. Nicyo cyabinteye. Mushiki wawe
yitwa nde, muherukana ryari? Mushiki wanje bakundaga kumwita madame, ni izina ry'irisirino, ariko amazina y'ababyeyi bamwitaga madame Ingabire Tutsiya. Twaburanye mu 1990, ariko bakaba baraje kumbwira yuko bamujyanye mu gihugu cy'Ububiligi, ariko akaba yarabanje kunyura mu kigo cya Gatagara. Iyo uvuga ngo bambwiye ko bamujyanye, ni bande bakubwiye? Abambwiye ni nyogokuru wanjye witwaga Nyiramata Mesiteri, ndetse n'abandi baturanyi bari baturanye nabo nibo bambwiye ko mushiki wanjye bamujyanye mu gihugu cy'Ububiligi. Icyo gihe nanjye nabaga mu kigo cya Oroferina cyabaga Inyanza, kiyoborwa n'umupadiri bitaga Simosi Pierre, cyangwa se muri Home Don Bosco. Nterihitimana, ufite mushiki wawe nawe urahari, icyo gihe wowe bakujyana kwa Simosi muri Oroferina, mushiki wawe akajya Gatagara, birumvikana yuko nta babyeyi mwari mufite, nibyo? Nibyo. Mwarerwaga na nyogokuru ariwe Esther Nyiramatama? Yego. None se wabanaga na madamu, ndashaka kuvuga abanaga n'uwo mushiki wawe Ingabire Lukia, mwarabanaga mbere yuko mutandukana, byarimeze gute? Twabanyeho mbere yuko mama wanjye apfa, ariko mama amaze gupfa ntago twigeze twongera kubana, kubera ko baratugabagabanye nyine imiryango yagiye tugabana. Madamu yagiye kwa nyogokuru ariwe Nyiramata Mesteri, nanjye nagiye kwa marume bitaga Munyandanguza Samuel, ari nawe waje gufatanya na Nyiramata Mesteri kunjyana muri Orufirima. Aho mariye gukura rero ntangira kwinjira muri sisiteme yo gushaka mushiki wanjye, noneho mbajije Nyiramata Mesteri ambwira yuko yamujyanye mu kigo cy'Igatagara, Igatagara nabo bakaza kumujyana mu Bubiligi. Amujyana Igatagara yamujyanye ku bwende bwe, yamujyanye abisabwe, amugejejeyo yamuhaye nde? Ni ukuvuga ngo Nyiramata Mesteri yari aziranye n'umusaza bitaga Mbwabahatse, ndetse bakaba hari n'ibisanira byo mu miryango bari bafitanye, bo bakundaga kuvugana. Uwo Mbwabahatse akaba yari afite abana nabo babaga hafi aho ngaho, ariko abo bana bakaba barabajyanye nabo mu gihugu cy'Ububiligi. Noneho Nyiramatama Esteri aza kuvugana na Emabre. Emabre yaje gusura Nyiramatama Esteri, ariko Nyiramatama Esteri yari yaramubwiye yuko afite umwana w'imfubyi kandi adafite ubushobozi bwo kuba yamurera. Uwe Emabre yari umusosiyare mu kigo cya Gatagara, niwe wari ushinzwe abana. Hari irindi zina rye uzi uretse iryo rya Emable? Yitwaga Marie Emable, yitwa Umurerwa Marie Emable. Noneho Umurerwa Marie Emable yaje gusura Nyiramata Mesiteri, aje kumusura, ariko yaje kumusura mu rwego rw'uko yari aje kureba uwo mwana madamu, ndetse icyo gihe avuye kwa Nyiramata Mesiteri yahise ajya gusura Festo, umusaza bita Festo mu Kigarama, nawe ahasanga umwana. Icyo gihe we nta nubwo uwo mwana we yahise anamujyana, nta nubwo yamaze iminsi, yahise ajyana umwana bita Kamunazi Marceline. Noneho Nyiramata Mesiteri baje kuvugana n'Umurerwa Marie Mabre, haciyemo nk'ukwezi Nyiramata Mesiteri aza kwijyanira Ingabire Rukia Igatagara. Ariko hari icyo ntarimo numva, Igatagara hazwi kuba ari nk'igicumbi cyakira abana bafite ubumuga. Abo bana ndavuga mushiki wawe Ingabire Rukia, hari ubumuga yari afite? Ubumuga yari afite ntabwo. None bamujyanye Igatagara gute, ko Igatagara ntabwo cyari ikigo kirera imfubyi, cyari ikigo gifasha abana bafite ubumuga kubona uburyo bubafasha gukura nk'abandi bana? Ko mushiki wawe atari afite ubumuga ubwo aribwo bwose nk'uko bivuga, yagiye gukora iki Igatagara? Nibyo koko, Igatagara habaga abana bafite ubumuga ndetse n'abandi bantu bari bafite ubumuga, ariko
hakoreraga imiryango myinshi yo hanze cyane ko bafashaga n'abandi bana bo hanze ariko batabaga maho ngaho bwa impamvu bamujyanye yo bwari uburyo bwo kumwadopta ngo bamujyane nyine hanze kubera ko cyane ko umurerwa Aimable yaje azanye n'umugabo kandi umugabo we barafatanyaga nyine muri ubwo buryo bwo kwadopta abana mu rwego rwo kugira ngo nyine babafashe. Bari bafite ikigo cy'adopta abana kikabohereza mu Bubiligi, nibyo ushaka kumbwira? Barazaga bakaza aho igatagara bakaba ariho baruhukira kubera ko Aimable yari afite uburyo akorana nyine n'iyo miryango yo hanze. Ariko yose ni amakuru nagiye negeranya niko bagiye bambwira. Barazaga rero bakahaba bakaba ari nka waiting bategereje ko bazabajyana. Ntabwo bwari uburyo bwo kuhaba ngo babafashe ngo babarere, oya ntabwo ariko byari bimeze kuko bagendaga batoranya abana bagomba kujyana cyane ko hari n'abandi bana bo babaga inyuma ya Gatagara bajyanaga muri ubwo buryo bataramugaye bakabajyana bakabuhereza Iburayi. Yego, ababyeyi se nibo bitangiraga abana? Byagendaga gute? Niba uraganiriye na nyogokuru wawe yakubwiye ko yamutanze ate, yamenyanya ate na Marie Aimable umurerwa, ninde wabahuje kugira ngo amugirire icyizere kugeza ubwo amuhaye umwana? Amakuru ufite wumvise ni ayahe? Amakuru ufite bambwiye nuko uwo umurerwa Marie Aimable cyangwa se Nyiramata Mestere yari aziranye n'umusaza bitaga Bwabahati. Ibyo wabimbwiye? Niwe wamuhaye amakuru ko bashobora kuzamwakirira umwana yari afite. Noneho kubera ko Nyiramata Mestere yari azi gutengera buriya, aragenda ajya kwa umurerwa Marie Aimable nyine baraganira, amubwira yuko afite umwana w'imfubyi yamufasha. Icyo gihe rero Nyiramata Mestere niwe wamwitangiye nyine, ariko barabanje kugirana ibiganiro byihariye. Iyo uvuga ko yamwitangiye birumvikana ko harimo ubushake, ariko se umwana aba ari umubyeyi ariko umwana aba ari n'uw'igihugu, ntabwo umwana atangwa gutyo. Hari uburyo bimenyeshwa ubutegetsi? Mbese hari icyo wamenye? Hari amakuru wamenye? Hari impapuro basinye bavuga ko umwana bamutanze? Kubera ko uramutse ureba umwana akabura, leta ifite ububasha bwo kukubaza aho umwana yagiye. Hari amakuru wigeze umenya? Birumvikana wari mutoya, ndakubaza amakuru wamenye. Hari amakuru wigeze umenya yerekeranye n'uburyo mushiki wawe yatanzwemo? Ku kijyanye n'uko muri leta wenda hari bajyaga basinya, nta makuru mbifite. Kuko iyo baza gusinya twari kuzajya muri komine. Icyo gihe hariho bya komine, ubwo twari kuzajya kubaza kuri komine Nyabisindu, wenda niba bari barigeze babaha uburenganzira. Ariko icyo gihe ngenyeka ko nta batigeze babinyuza muri komine, wenda byanyuraga muri ambasade gusa. Aho ntago nta makuru mbifiteho. Baje aho ngaho muri iyo sekiteri yanyu ya Ngorongari bakaza gutwara umwana, ntago uwo mukecuru wigeze wumva avuga, cyangwa se n'abaturanyi ntago wigeze wumva bavuga ko hari ahantu yasinyiye urupapuro rwemerera Marie Aimable gutwara umwana? Oya, mukecuru yaramwijyaniye Igatagara, abaturage ntabyo bamenye. Mukecuru yijyaniye madamu Igatagara aramutanga, ntibamusinyira agapapuro ngo avuge yuko umwana mutanze. Nta rupapuro yazanye, ahubwo haciye madamu yaragiye yaragiye mu Bubiligi, haciyemo nk'ibyumweru nka bitatu bamwoherereza amafoto ariyo. Hari ifoto bamufotoye mukecuru, hari bamujyana, hari niyo bafotoye madamu. Ayo mafoto urayafite aho ngaho?
yabaga kwa mukecuru ntago nyiyafite ariko baramutse dutukumbuye wenda twaza yashaka ariko ubu ntago nyafite nubishobora uzayanshakira ayo mafoto aza dufasha gukomeza kugufasha gushaka mushiki wawe Ingabire Lucia cyangwa se Lucie namwe mwese abumva ijwi rya Amerika muri mu Bubiligi niba mwarahuye n'umwana w'umukobwa witwa Ingabire Lucie cyangwa se Ingabire Lucia mwaduhamagara mukatubwira kugira ngo dushobore kumuhuza na musaza we Hitman Thierry bamaze imyaka igera kuri 30 batabonana. Thierry, na nubu ndacyagerageza kumva ukuntu uwo mwana yageze Gatagara. Umbwiye yuko nyirakuru yamujyanye nyuma yagera mu Bubiligi bakamwoherereza amafoto. Mbese ibyo bintu byarakomeje bakomeje kumuha amakuru yerekeranye n'umwuzukuru we. Ayo makuru baje bajyaga bayamuha ayo mafoto naje kuyabona nabwo narageze kwa nyina Mata Mister icyo gihe ariko kubera ko Jenoside yahise iba ntago bongeye kugirana umubano ntago yongeye nawe kumenya amakuru yuko byagenze nyine byahise birangira. Agataho wowe nyogokuru wawe yakujyanye muri Orfelina ya Padiri Simosi icyotamakara wakomeje gutekereza mushiki wawe cyangwa se wamutekereje umaze gukura? Oya, nakomeje kumutekereza nanageze yo kuko icyo gihe twa nari muzi neza narakomeje ndamutekereza mbona ntanahantu nahera mushakisha cyane ko icyo gihe nta bintu by'ikoranabuhanga byari bwaza ariko aho riziye narakomeje nyine ndashakisha ariko kare zihita nigeze mbona zari zihamye gusa aho mariye gushakira amakuru naje kubona nimero z'uwo umurero rwa Marie Mambre turavugana. Mwarivuganiye kuri telefone? Twarivuganiye nyine aba mu Bubiligi. No, tumaze kuvugana ambwira yuko abo bana abazi ariko adashobora kuma amakuru nyine yimbitse kugeza aho yumviye ko maze nshaka kumwindirira za nimero yakoreshaga ahita zisa naho abikuyeho nyine itwongera kuvugana ariko ashobora kuba atarahinduye nimero ku bushake kubera ko ibyo ni ibintu bibaho. Waba warongeye kumuhamagara kugira ngo urebe ko wakongera kumubona nyine kubera ko ari byo bintu nahoraga mubaza kandi ambwira ko ngo abo bana bahari kandi bana bahinduye amazina nibyo mperuka ubwo rero nkomeje kumubaza nimero hati iminsi nyine nimero usanga yayikuyeho ntago twongeye kuvugana nshaka no kumwandikira kuri Facebook nabwo ntiyansubiza. Niyo mpamvu rero nahise mvuga nti reka koresha uko nshoboye wenda nifashishe radiyo yacu Ijwi rya Amerika. Radiyo Ijwi rya Amerika yabaye igisubizo cyacu. Uretse radio Ijwi rya Amerika aho mu Rwanda mukanya bavugaga ambasade y'Ububiligi wigeze ugerageza kubahamagara. U Rwanda rufite ministeri y'ubanye n'amahanga abana bagiye mu gihugu cy'Ububiligi mbese wigeze ugerageza kubitabaza. U Rwanda rufite n'urwego rw'igihugu rushinzwe ubushinjacyaha bushobora gufasha abantu kumenya irengero ry'ababuze. Ari urwo rwego rw'igihugu, ari ambasade y'Ububiligi, ari ministeri y'ubanye n'amahanga, wigeze ugerageza kubegera? Ndashaka kuvuga umaze gukura, umaze no kuva muri Orfelina, umujyi wari ugikomeje iyo nyota yo kumenya aho mushiki wawe ari? Ego, nagerageje kushakisha negereye RIB mbabwira ibyo nyine nkubwiye. Noneho RIB ariko ntago bigeze bashyiramo imbaraga nyine zo kumfasha kuko uwo bahaye ikirego bahise bamuhindura uwabisigiye ntago yongeye kumfasha biba birarangiye. Noneho nza kwifashisha ambasade nabo adresse yabo nari nyikuye kuri Facebook. Ndandika nza n'uwandika
kwakira ambasaderi nawe mubaza mubwira gutyo ambwira yuko umuntu bita umurerwa Marie Mabre kuko niwe narinzi cyane ariwe wari ufite uruhare rwo kujyana abana hanze icyo gihe noneho bambwira yuko bamuzi bambwiye yuko bamuzi bambwira yuko baza umurerwa Marie Mabre bazamubaza ariko nabo ntago bongiye gushyiramo imbaraga nyine narabandikiye mbona na feedback bampaye ubwo rero niyo mpamvu nahise ntekereza ku ijwi rya Amerika ko ishobora kuba ryamfasha cyane ko ari radio international nabwo kandi nabigiyewemo n'inama n'undi muntu wari uturutse mu Bubiligi arambwira ati ati bishobora gukunda wifashishije abanyamakuru ariko nanone mbona sanaho ngize ubwoba ho gato kuko cyane cyane ko abanyamakuru b'inama mu Rwanda kenshi bahita babishyira kuri YouTube icyo gihe bikasa naho byakwica wenda amakuru cyangwa siperereza umva ntago bashobora kubijya modip niyo mpamvu rero nahise nitekerereza ngo nifashishe ijwi rya Amerika. Mu ibaruwa wandikiye ijwi rya Amerika ntabwo uvuga mushiki wawe gusa Ingabire Rukia, uvugamo n'undi mwana Kamunazi Marceline. Kuki umutabariza wabisabwe n'ababyeyi be? Impamvu mutabariza nawe nuko uwo mwana nawe yari wo muri karitsiye kindi yari afite ubumuga bwo ku kaboko nawe umubyeyi we Festo izindi rye ntabwo nkunda kuryibuka. Bamwe bamwita Gatarabibwa abandi bakamwita niryo wanditse ariko hari impapuro twabonye handitse Gatarabibwa. Ni ukuvuga ngo uwo Gatarabirwa Fest kwarahuye ikibazo cye cyari kimwe n'icyanjye cyane yuko aba bana baturutse ahantu hamwe. Muraturanye rero? Iyi turaturanye nashatse kugira ngo mbihuze kugira ngo nyine abo bana bazabonekere rimwe cyane ko Gatarabirwa Festo nawe yashakaga umwana we ntago yarazi amaherezo yiwe ntago yahoraga nawe ashakisha we cyane ko yari n'umusaza ntago yaraza hahera ubwo rero byabaye ngombwa yuko tubihuze mufasha nyine kubihuza kuko numvaga ikibazo cyanjye n'icyo byarasaga cyane ko tujya no gutanga ikirego kuri Ribu nabwo twarajyanye tubitangira hamwe ikirego ngo bagishyira ahantu bagishyira hamwe. Agasaro kaburaga mukomeje kumva ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC ni ikiganiro Agasaro kaburaga umwihariko w'ikiganiro muri sanga mwabyumvise hari abana babiri basa naho bagendeye igihe kimwe bose bari bafite ababyeyi batuye Inyabisindu dosiye ya Ingabire Rukia na Kamunazi Marceline nubwo bashobora kuba bafite andi mazina iri hamwe batabarijwe icyarimwe nanjye sinza batandukanya nzabashakira hamwe nihabone kumwe azatugeza ku wundi. Umubyeyi wa Kamunazi Marceline nawe uri mu kigero cya Ingabire Rukia bombi bashobora kuba baravutse mu mwaka w'1989. Umubyeyi we rero atuye mu cyahoze ari komini Nyabisindu mu mudugudu wa Kigarama yitwa Gatarabibwa Festo ikaze ku ijwi rya Amerika. Yego turi kumva rwose ndakumva. Twabonye ibaruwa yatugezeho hano ku ijwi rya Amerika yanditswe n'umwana w'umusore witwa Thierry Hitimana yambwiye ko muziranye. Muraziranye? Turaziranye rwose. Ibaruwa yanditse yasabaga ko twamufasha gushakisha mushiki we ariwe Ingabire Rukia ariko ashyiramo n'umukobwa wawe Kamunazi Marceline. Tubwire umukobwa wawe mwatandukanye ryari? Muri 1992. Mwatandukanye mute? Byagenze gute? Uko byagenze kubera ikibazo nabonaga yari afite Jena bebe mbona ko namushakishije niburyo ki habone kubufasha. Ikibazo yari afite ni ikihe? Yafite ikibazo cy'ubumuga yari afite bw'akaboko. Akaboko yari afiteho udutoki tubiri ku kaboko k'ibumoso.
ibyo bikaba ari cyo cyari ikibazo wari ufite gituma ushaka kureba aho wamushyira kugira ngo bamufashe kwiga umwuga wagira ngo bamufashe kwiga iki icyo nicyo natekerezaga intego yanjye yari yo kugira ngo niba n'ababarebaga nkabona imirimo dukora nk'abahinzi kuzishobora bishobora kuba ikibazo njye numva ko namujyana muri kiriya kigo kandi cyari ikigo cyizeye njye njyaho ndababaza iyo uva ikigo wamujyanyemo ni ikihe ikigo kigatagara kihe kiriya cyakiraga abana bafite ubumuga cyakiraga abana bafite ubumuga kandi cyari ikigo cyizeye nagiyeyo mbanza kuvugana nabo barambwira ngo bazaza kumureba ninde mwavuganye igatagara hari umugore witwaga Emamure Emamure yari umusosiyare n'umugabo witwaga bose bakuraga igatagara bose bakoraga igatagara ari abasosiyare hanyuma ujyayo ugezeyo wavuganye na Bosco na Aimable na Marie Aimable cyangwa wavuganye na Marie Aimable gusa bose mwaravuganye ndahasanze Aimable niyo nasanze mu biro turaganira tumaze kuganira ambwira ngo ambaza adresse ndayimubwira ambwira ko bazaza kuhareba ko bazaza kureba uwo mwana hanyuma ntiyagutindiye yaje kukureba rero hanyuma igihe cyarageze baraza baza mu rugo baje mu rugo umwana baramureba banyumvira ko bagomba kumutwara bakamujyana mu kigo kigatagara aho bashoboraga kumufasha imirimo kugira ngo nibura azabashe kwiga niba na ngombwa azagire umwuga yamenya wamufasha umunsi baje kumureba ni wo munsi bamutwayeho cyangwa se baraje baramureba barakubwira bati turagiye tuzagaruka nta kugaruka bahise bamutwara baraje bataguteguje barakubwira bati duha umwana tumujyane baraje batangiye ndabiza mutambona barantungira gusa baraje ariko sinashidikanya kuko Aimable nari nuzi nari nabonye n'imaganiro igasagara urabyakiriye kubera ko niwe wabyisabiye ariko se hari agapapuro bagusinyiye bati umwana wawe turamujyanye twemerere ko tumujyanye tugiye kumufasha hari agapapuro bagusinyiye umwana wa musezeye ho aragenda cyangwa se waramuherekeje uherekeza umwana wawe uti ndebe ku ishuri aho agiye ndebe igatagara agiye ndebe uko bamwakiriye menye ko musizeyo ntahe ugerayo umwana uramusiga igatagara we ubwawe usubira inyabisindu usubira mu rugo rwose inyabisindu uragenda uratuza uterera iyo cyangwa se nyuma wasubiraga yuko avuga uti reka njye kureba uko umwana ameze ntabwo natuje ngo nterere iyo igihe cyaje nko mu gihe cy'ukwezi kumwe naje gusubirayo ninjira ngo ngiye gusura umwana ndebe ko yamenyereye ngezeyo ikihambye barambwiye ngo umwana ntahari ngo hari umuntu ngo wamujyanye ngo babonye umuryango bagiye kumushyira ngo ushobora kumufasha kagira inkuru hanyuma urabyakira uti ndabashimiye ubwo rero aba ni amafoto kuko umugabo rwose ko yafotoye umuryango mu rugo yari adufotoye mbasaba n'amafoto Aimable arambakanya ngo ntare hano tubanze twumvikane babafotoreye iki ko baje gutwara umwana bafotoraga mwebwe nk'ababyeyi babafotoreye iki babwiye ko babafotorera iki babifotoraga biba bavuga ngo ni kugira ngo bamenye famiye y'umwana ingenzi kinajya bamenye umuntu agenda agiye kubaza amakuru y'umwana bamenye ngo uyu muntu ubaza amakuru agate n'umuntu ni ukuvuga yuko ari umudamu wawe ari bakuru ba Marceline barafotowe kugira ngo nibaramuka bagiye gusura Marceline igatagara bashobore kubona yuko ari cyo bapfana hanyuma se wowe icyo nshaka unyemerere akubwiye ko umwana wawe adahari kuba mukize mu wundi muryango ako kanya wabyakiriye uti ubwo nagarutse mu rugo muri uwo mwaka ntabwo hari ibibazo bijyanye n'umutekano byari danje hariho ubwitozi budasanzwe ubwo rero nyuma yaho ahubwo muri 1994 nibwo naje kongera kubona uburyo bwo gushaka kumenya amakuru y'uwo mwana
Ntumi ngataka la kule wako na wano umuhu wa mama na wano makuru. Ntanga wako zila kwa gamuli chodi hero tena anumitri mahara zini wa shafu. Ninde wakwakiriye, ninde waguhaye amakuru y'umukobwa wawe? Ngenda sagara naje akuri kuri biro sociale, ndagenda mbaza abakozi bari bahari babazanira uwemabu babaza ukiko ntanga na abakozi bashasha baje mu mazina ti. Bambira ko abambere bose nta numwe bahasanga. Ngorero ndabanze ntakize no kubaza iyo mwana bavuga ko nta document nimwe basanzemo ibyaranyanyagire bavura aho waje. Ni ukuvuga yuko kugeza igihe washakiye kwifashisha ijwi rya Amerika ngo rigufashe gushaka umwana wari uzi neza ko umwana wawe ari Gatagara? Kuva muri 1994 kugeza uyu munsi hashize imyaka 27. Mbwira nk'umubyeyi wowe, ni ryari, ni inshuro zingahe wabyukaga mu gitondo ugasanga mu bana bawe habuzemo umwe? Umva rero nkubwire, nanjye nari narabuze amahoro mu mutima. Kuko guhera icyo gihe nahere no muri Croix Rouge mbasaba ese mwamfasha iki. Nandika mu buryo Croix Rouge yakoreshaga mbasaba ko banshakishiriza. Igihe kiza kugera Croix Rouge ndigisinzo bambwira yuko ngo bashakisha batagiyeho tatanwa n'intambara, ariko abagendereye Jenoside ngo bitabashobokera. Muri Croix Rouge rero nakomeje kubazayo biranga birananirana, nta gisubizo nigeze mbona ngo nunge ko umwana abonetse cyangwa se mu nyina aherereye. Buri mwaka nahoraga muri ibyo bintu, nageza nkananirwa ngasa n'utuza natuza bikanga kongera bigasa naho kamere ihagurutse nkongera nkirukanka gutyo gutyo. Ubu niho navuga ngo mbonye agahinda. Witabaje Croix Rouge ariko wavugaga mu kanya uti nyuma 1994 u Rwanda rwari rumaze kugira umutekano, rufite inzego z'ubutegetsi zihari zishobora kudufasha. Wigeze witabaza nk'urwego rwa leta ruriho, hari urwego rushinzwe ubugenzacyaha bita RIB, wigeze urwitabaza ukavuga uti reka ndubaze umwana wanjye yaburiye mu Rwanda aburira i Gatagara, yenda ngo bagufashe bajye kureba muri izo mpapuro barebe ko umwana wawe babona aho yanditse? Rwose rero reka nkubwize ukuri, RIB ku rwego rw'igihugu twagiyeyo kudepoza yibaro, ndetse asigaye byonyine n'uwo Hitimana mwarajyanye kopi z'iyo baruwa twatumwe yari ishobora iraboneka, ndetse nabo barabyakira rwose bashaka kubyinjiramo, ariko kugeza umunsi wa none twari tugitegereje icyo gisubizo bashobora gutanga ariko tutarakibona. Muzehe Festo, nagira ngo unyemerere ngusubize inyuma, unyemerere ngusubize inyuma gato. Ndashaka kumenya igihe umwana wawe umuhaye Marie Aimable umurerwa, nta gapapuro yagusinyiye, ntabwo mwigeze mujya muri komini, nta hantu na hamwe wasinye uvuga ko umwana wawe umutanze? Oya. Urashaka kumbwira ko nta hantu na hamwe wigeze ushyira umukono wawe wemera ko umwana wawe umuhaye undi muntu ngo amukurerere? Ndumva ntaho rwose, nubwo ashyize kirekire ariko ndumva ntaho. Ntabwo wigeze ujya kuri komini Nyabisindu ngo usinye imbere ya burugumesitiri uko utanze umwana wawe? Ntabwo wigeze ubwirwa mbere y'uko umwana wawe ava i Gatagara ko bamuhaye undi muntu uzamukurerera? Ibyo nibyo nakubwiye mbere y'uko nubwo nagendaga nizira ko ngiye kumusura ngo ndebe ko yamenyereye. Nibo bambwiye ngo ntahari, ngo babonye umuryango w'undi bamushyiramo ntasobanukiwe uwariwe. Nzi ko hashize igihe kirekire. Ndagira ngo ngusubize inyuma gato, yanagunyemerere
umbwire igihe baza gushaka umwana wawe bamusanze mwicaranye mu rugo bamusanze yagiye gukina n'abandi bana muramuhamagara araza bamusanze hehe basanze abana turi kumwe mu rugo rwose mwicaranye mwese mu rugo ntabwo bamufashe nk'inzererezi bamusanze mu rugo ongera wibuke neza ndimo ndagusaba ibisobanuro byinshi kubera ko ibyo byose bizamfasha kugira ngo nshobore kubona uko namubona kubera ko ngomba kugira ishusho y'uwo mwana kugira ngo naho mushakira nabo mbaza nshobore kubabwira uwari we kandi mpere no ku mpapuro nzagenda mbona uko mushaka urambwira ko baje kumushaka ntabwo bamusanze yazerereye ntibamusanze utamwitaho nibutse ko icyo gihe muri 89 baza gufata umwana yarafite imyaka 4 abana b'imyaka 4 barazerera ndabyumva ariko wowe bamusanze mu rugo rwose bamusanze mu rugo kamunazi ari mu rugo ari kumwe n'abandi bana nandi ubwange nari mama we yari ahari n'abandi bana bari hari muramutegura muramwambika aragenda ndabyumva uravuga uti umwana wanjye mutekereza buri munsi nta gihe ntamutekereza niyo mpamvu nabitabaje kugira ngo mumfashe kureba ko namubona amaze kunyura muri Croix Rouge imaze no kunyura muri Libre ndasaba cyane ngo nzamubone nindamuka mubonye ijambo rya mbere wifuza nazamukubwirira ni irihe ijambo n'ukumuhumuriza ukamubwira ko ababyeyi be bagihari ndetse n'abavandimwe bahari turamukunda byo birarenze cyane nawe abikubwiye yuko namwitiriye nyogokuru kandi nyogokuru yarankundaga mbona ko n'uwo mwana rero iryo zina ritagomba kugenda gutyo gusa nanjye mwitiriye nyogokuru yarankundaga nanjye umwana ndamukunda nibutse abumva ijwi rya Amerika ko tuganira na Gatarabi bwa Festo utuye mu cyahoze ari Nyabisindu mu mudugudu wa Kigarama mu kagari ka Kibinja akaba ashakisha umwana we Marceline Kamunazi batandukanye mu mwaka w'1992 abumva ijwi ry'Amerika hari icyo ushaka kubabwira Gatarabirwa kugira ngo babe bakunganira babe badufasha mu gushaka umukobwa wawe rero ijwi ry'Amerika nabasaba ko badufasha kugira ngo uwo mwana abashe kuboneka kuko ababyeyi be baramukumbiye baramukunda baranamwifuza ubwo rero asigaye Imana ngo izabafashemo kandi ni ukuri ibashyigikire uwo mwana azabashe kuboneka kuko byadufasha twese ndagushimiye cyane Gatarabi bwa Festo ndagushimira icyizere wahaye ijwi ry'Amerika tuzakomeza kugufasha uko dushoboye murakoze nanjye ndabashimiye rwose kandi ndabashimira ubwitange mukomeze kubikorana n'umurava murakoze Agasaro Kaburaga mukomeje kumva ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda n'ikiganiro Agasaro Kaburaga ndacyakomeza gushaka kumenya ukuntu abana bageraga mu Bubiligi ababyeyi babo bakabimenyeshwa mbere cyangwa se nyuma uko biri kose u Rwanda rwari rufite amategeko arengera umwana aho abana bajyaga mu Bubiligi naho hari amategeko arengera abana ambasade y'Ububiligi mu Rwanda yarabimenyaga n'uruhe rukiko rwabyemezaga ku ruhande rw'u Rwanda Madame Mediatrice Nuenamuha niwe wari ushinzwe ibyerekeye amategeko mu ishyirahamwe Les Eritrines ryaryemewe mu Rwanda ariko ritemewe mu Bubiligi iryo shyirahamwe niryo ryavanaga abana mu Rwanda ribajyana mu Bubiligi Madame Mediatrice Nuenamuha yakoranaga gute n'uwarishinze umubyeyi yikuragaho umwana ryari kandi gute Maître Mediatrice Nuenamuha ikaze ku ijwi ry'Amerika hari ishyirahamwe Les Eritrines ryavutse rikorera mu Rwanda muri iyo myaka ya za 90
rikaba ryari rishinzwe gufasha abana bakeneye kurerwa ku n'imiryango ibafata mu bindi bihugu harimo igihugu cy'Ubiligi. Tubwire muri make ya iryo shyirahamwe Les Eritrines warigezemo ute ko bigaragara ko uri umwe mu bari bashinzwe amategeko mu iryo shyirahamwe. Umukuru w'iryo shyirahamwe yitwaga Georges Selice niwe wadushatse kugira ngo dushobore kujya tumufasha mu bibazo byerekeranye n'amategeko igihe umwana cyangwa se hari ababyeyi bashaka kwadopta umwana cyangwa hari ababyeyi bo mu gihugu bashaka gutanga umwana wabo en adoption. Kuko rero ibyo byagombaga gukorwa mu buryo bukurikije amategeko byabaye ngombwa yuko yifashisha amategeko kugira ngo ayo madosiye ajya gukorwa mu nzira zigendera n'amategeko yo mu Rwanda. Uragira uti ababyeyi bashakaga gutanga abana babo kugira ngo babonerwe ababyeyi, niki cyatumaga ababyeyi bivana abana babo kugira ngo babohereze hanze? Akenshi hari ubwo yabaga ari uko ari umwana w'ikimuga, cyane cyane ko asosiyasiyo yari ishinzwe ayishyiraho Georges Selice yari afite gushaka gufasha abana bavukanye ubumuga kugira ngo ababonere ubuzima ahandi. None hakaba n'ababyeyi bavuga bati dufite uyu mwana afite ubumuga n'ubu yavutse adafite amaboko, yavutse adafite amaguru, twebwe kugira ngo tumushakire ubuzima ntituzabishobora, ni hehe twakwitabaza kugira ngo uyu mwana azabone ubuzima? Ubwo rero kuko Georges Selice yari amaze kumenyekana hirya no hino, ndakeka yarabanje gukorera i Gatagara, byatumaga ababyeyi bamwe bagenda babwira abandi babwira abandi bati hari umugabo witwa Georges Selice ufite association ishobora kubafashiriza uwo mwana kugira ngo azabone ubuzima. Ntabwo bose byabaga ngombwa ko babatangana adoption, hari nabo yafashirizaga ngaho. Ntabwo bose bagombaga kugenda hanze, kereka iyo ababyeyi babaga babyemeye bati ni ababyeyi bariho cyangwa se batariho, umuntu uri mu mwanya w'uwo mubyeyi agatanga ubwo burenganzira bw'umwana we ashobora kubonerwa undi muryango umufasha. Uragize uti umubyeyi agatanga uburenganzira kugira ngo umwana we ashobore kugenda. Ubwo burenganzira bwabaga mu magambo, bwabaga ari uburenganzira bwanditse, bwabaga bumeze gute? Bwabaga ari uburenganzira bwanditse kuko amategeko y'u Rwanda yo muri icyo gihe yari afite ingingo zerekeranye no tanga umwana, ayo mategeko rero niyo yakurikizwaga. Bwabaga ari uburenganzira bwanditswe, bwamara kwandikwa umubyeyi yabisinyiye bikanyura kuri komine bigakorerwa jugement d'adoption, ubwo mvuze ko mbivuga mu Kinyarwanda. Ni ukuvuga ko bafataga umwanzuro y'uko umwana ahabwa undi mubyeyi umurera. Yego. Uwo mwanzuro wamara gufatwa, ufashwe n'urukiko, ugaca muri ambasade y'Ababiligi cyangwa se y'Abafaransa. Iyi ambasade ikaba ariyo ikora yemeza icyo twita homologation y'iyo dokima, mbere yo kugira ngo iyo dokima izaherekeza umwana agiye muri famiye yamwakiye yamusabye. Kandi n'iyo famiye nayo yabaga hari impapuro igomba kwerekana zakorerwaga mu gihugu cyabo cy'Ababiligi. Izo mpapuro zombi donc hari dosiye yabaga yakorewe mu Rwanda igahura n'idosiye yakorewe mu Bubiligi y'ababyeyi. Dosiye y'umwana na dosiye y'ababyeyi nizo zatumaga haba acte d'adoption. Agasaro Kaburaga. Mukomeje kumva ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda, ni mu kiganiro Agasaro Kaburaga. Turi kumwe na Maître Médiatrice niwe na muhaniwe warushinzwe iby'amategeko mu ishyirahamwe Les Eritrines ryari ryemewe mu Rwanda rigafasha abana b'imfubyi ndetse n'abandi kubabonera ababyeyi babarera mu Bubiligi.
mu Rwanda hari dosiye ivuye muri komine hanyuma ikaza kugera kuri ambasade y'Ububiligi hakaba na dosiye iva mu Bubiligi zikaba ebyiri nk'uko bivuga ndeka dufate urugero rw'umwana umwe turi muri gahunda yo gushakisha ukuntu yageze mu Bubiligi no kugira ngo tumenye naho ari ndaguha umwana wavuye iwabo inyabisindu hari kuwa kabiri ahava isamunane ndamunamuvuga izina kubera yuko ya ise nawe yamuvuze izina ni Kamunazi Marceline isamunane nibwo abantu bavuye igatagara baje kumureba baje kureba umwana bamushyira mu modoka na se aramuherekeza bagera igatagara uwo mwana arahaguma ise arasezera bamubwiye ku mwana we aguma igatagara asubiyeyo nyuma y'ibyumweru biri gushaka umwana asanga umwana nta uhari ariko iyo ndebye ibyo bita mu gifaransa emploi du temps ingengabihe y'uwo munsi biragaragara ko umwana yageze igatagara asanga George Seris amutegereje amushyira mu modoka amujyana isake bahagera nijoro mu masaha 12 saa moya icyo nshaka kukubaza nk'umunyamategeko uwo munsi jugement yabereye he yo kuri commune ninde bwo umusitiri wemeje yuko umwana agomba kuva iwabo inyabisindu agahabwa association des héritrines igomba kumurera ni ryari wamenye ko yageze mu maboko ya George Seris ni ryari wamenye ko umubyeyi we yemeye kumutanga ubwo iyo nika ni ka imwe muzindi nyinshi ntabwo nakugira ko nibuka uwo mwana ko byagenze ariko uko ubundi zagendaga kugira ngo umwana ave igatagara ave iwabo agere isake niho hari ikigo cy'impfubyi Joriji yashyiragamo yabaga ashyizemo abana bategereje yuko dosiye zabo zikorwa nge rero namenyaga ko umwana akenewe gukorerwa dosiye yarageze muri icyo kigo cyangwa se akiri iwabo atazaza mu kigo ibyabaga mbere yaho kumukura mu rugo iwabo no kumujyana muri iyo centre y'isake byabaga bishinzwe Joriji n'abassistants sociaux ngeberwa byari gukurikiza amategeko kuha dosiye y'umwana uyu mwana dore bamusinyiye ababyeyi bamusinyiye cyangwa se abahagarariye ababyeyi basinyiye yuko umwana ajya kuba kurirwa n'abandi dosiyo iyo dosiye akaba aribwo nyifata nkavuga nti ngiye gukurikirana ngiye ku rukiko ngiye kuri gufata za atestasiyo zose zikenewe kugira ngo dosiye nimara kwemerwa n'urukiko nshobore kuyijyana muri ambasade kugira ngo bayomuruke ibiraho mbere byo kuba yaramukuye mu rugo akamugeza isake ubwo ni dosiye sosiyale turumvikana hanyuma dosiye juridike ni ukuvuga mu mategeko wowe winjiyemo ryari cyangwa se niba uwo mwana utamwibuka winjiragamo ryari kugira ngo ujye kuburana waburaniraga he kugira ngo nk'abana benshi uko bigaragara nge ndavuga abasabye ijwi rya Amerika ko tubafasha kumenya icyo nakwita irengero ryabo tumenye aho bari ndavugira abo mu ntara y'amajyepfo y'igihugu ubungubu abakomokaga hitwaga Butare muri komini ya Nyabisindu hafi ya Gatagara no muri ako gace abo ngabo wajyaga mu ruhe rukiko rw'Inyabisindu cyangwa se wajyaga mu rukiko rw'Isake cyangwa rwa Kigali wajyaga he oya ni mu rukiko rw'aho baturuka niba ari umwana w'Inyabisindu ni mu rukiko rw'aho ngaho rw'Inyabisindu niba ari umwana w'ihuye ni mu rukiko rw'ihuye
donc n'urukiko rwa residence rwa domicile ntabwo ari urukiko rwaho yabaga giye kutsita muri sake kandi umwana w'isake numva ngo tugeze dukorera dossier tugiye mu rukiko rw'isake numva benshi abonzi araho ngaho baturukaga mu gace kepfo mu gace k'amajyepfo cyangwa se abana hari n'abandi bana bageze kujya bahamagara George Serice igihe hari abana baga barahunze bavuye ibyumba bari muri ya mu nkambi urashaka kuvuga abari mu nkambi ya Nyacyunga yari mu nkengero za Kigali abangabo nabo hari abana numva nibuka cyo twajyaga mu nkiko zabo zaho baturuka bakomoka ibyumba none aho mbiherukira ko ako karere kagenzurwaga ahanini n'ingabo za FPL inkotanyi mwebwe mwanyuraga he mujya kuburana mukaburanira muzihe nkiko hari umwe numva ucyanga babiri numva twagiye ibyumba urabona z'imyaka 26-27 irenga sinakubwira ngo ninde ariko ndumva hari umwe cyangwa babiri twagiye ibyumba icyo gihe ubutegetsi bwaho bwibanze bwarakoraga niba ubutegetsi bwibanze bwarakoraga nagira ngo umbwire uko bwakoze igihe umwana witwa Kamunazi Marceline yavanwaga iwabo inyabisindu ise akamuhedekeza akamugeza igatagara ariko iyo tuvugana ubu ngubu avuga yuko we atigeze asinyira umuntu wari wese ngo amuhe umwana we ntabwo igeze ajya inyabisindu kuri komine kugira ngo asinye ko atanze umwana we ibyo byo mubisobanura mute ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka yuko umwana ava mu Rwanda adafite impapuro ntibishoboka ntabwo bishoboka kuko impapuro zakorerwaga mu Rwanda zikajya muri ambasade umwana akabona kuza twe nta mapuro dufite amadokima dufite ariko ababyeyi bakoze bafasha abo bana bo barazifite ubwo rero nukureba n'ibizo mapuro bafite amasinyatire yari ariho nibo umubyeyi we kuko atarayasinyeho tugume kuri iyo ngingo yo gusinya nkawe nk'umunyamategeko w'ishyirahamwe de Zeritrine abo bana warababonaga aho baba warahageraga warabasuraga cyangwa se bakuzaniraga gusa impapuro zateguwe ugasinya cyangwa ukajya kuzisinyisha bikarangiriraho utababonye giye yari yarashyizeho home aho isake abana narababonaga abona ko ari impapuro yose narababonye ntabwo ndashobora gukora impapuro ntabonye abana uko gukora impapuro baguhaye gusugasinya ngo ntabwo bishoboka abana bari barisake narabasuye narababonye mfite amafoto yabo nakohereje n'ifoto y'abo bana ndetse na hano n'abari ntanga mu buri gikora ko mu bitekerezo byacu twashaka kugira ngo dukomeze dushobore kujya duhura n'abo bana abo twakoreye amadosiye twashoboye gukurikira turabakurikira twarababonye ari mu Rwanda ari n'inahanga Maître Médiatrice niwe na muhawa rushinzwe ibyerekeranye n'amategeko mwishyirahamwe les Érythrines ryavanaga abana mu Rwanda rikabashakira ababyeyi babarera mu Bubiligi ikiganiro twari twabateguriye kuri uyu munsi ni hano kirangiriye mu kiganiro cyacu gitaha tuzakomeza gahunda yo kumenya uko bari abana bageze mu Bubiligi warushinzwe